Bibiliya Yera, gitabo cyiza, uri ijambo rizima, uri ijambo ry'ukuri, uri ijambo risize. Reka nkuvuge mwatire abantu bose, wandika mu ruhanga, uhereye mu itangiriro kugeza mu Byahishuwe. Nyogokuru nkunda, nyina wa mama, n'umusatsi wera ku mutwe n'akabando acumbagiriraho, ndagukunda kurusha abandi. Nyogokuru nkunda, nyina wa mama, n'umusatsi wera ku mutwe n'akabando acumbagiriraho, ndagukunda kurusha abandi. Iyo ngiye kugusura, ubwuzu buramutaha, akanyakirana impuhwe nyinshi, ati: "Raho mwana wanjye", akangaburira, namara kurya ngahaga, akancira utugani twiza. Ni nanjye nyogokuru nkunda, nzagusabira ku Mana izaguhe kurama ibihe byose. Amena. Bibiliya Yera, gitabo cyiza, uri ijambo rizima, uri ijambo ry'ukuri, uri ijambo risize. Reka nkuvuge mwatire abantu bose, wandika mu ruhanga, uhereye mu itangiriro kugeza mu Byahishuwe. Tubonamo ibyakiza ubugingo. Icyo gitabo ni cyiza, kiraryoshye, ndakigukumbuje. Utarabona umwanya wo kugisoma, gisome wumve uko Uwiteka agira neza. Nyogokuru nkunda, nyina wa mama, n'umusatsi wera ku mutwe n'akabando acumbagiriraho, ndagukunda kurusha abandi. Iyo ngiye kugusura, ubwuzu buramutaha, akanyakirana impuhwe nyinshi, ati: "Raho mwana wanjye", akangaburira, namara kurya ngahaga, akancira utugani twiza. Ni nanjye nyogokuru nkunda, nzagusabira ku Mana izaguhe kurama ibihe byose. Amena. Bibiliya Yera, gitabo cyiza, uri ijambo rizima, uri ijambo ry'ukuri, uri ijambo risize. Reka nkuvuge mwatire abantu bose, wandika mu ruhanga, uhereye mu itangiriro kugeza mu Byahishuwe. Tubonamo ibyakiza ubugingo. Icyo gitabo ni cyiza, kiraryoshye, ndakigukumbuje. Utarabona umwanya wo kugisoma, gisome wumve uko Uwiteka agira neza. Amen. Wow!